bahindura bitewe na ideolojo bahaye bakaba iki cyangwa bakabakiriye ntabwo rero ntabwo yifashe rusize zimene uyita izina ni muzarenda kiri kuri guverinoma ariko ni mu M23 ageze muri M23 ku bandi baraje muri M23 aba bazarenda iyo baza kuba muri M23 wumvisha uburyo babigereranya bitari ku rwego wenda nk'urwo bwe ko bavuga ngo mu mata hagiye bisaza bidahura General Kabarebe njya mukurikira ku ngwa nkoranyambaga nawe kandi ibyo ngiye kuvuga waracyumvise niba utacyumvise gusa ugikure muri iki kiganiro n'ubundi iyo uvuze uti bari abantu sekedi yajyanye byari kuba byiza iyo baza gukoreshwa na M23 nibyo bigize ikintu cyiza cyane yize ko iba manipira mbere ya kisekedi yego umuntu agira gute umuntu se utakira kandi abona ari magana mu nzira igane iwabo bakiri bacyororeye bagitunze yasize umugore cyangwa yasize inzu igeze muri rento ninde si uwo nguwo ntazagire ukubeshya numve tuzabeshya ibindi iyo urwandura konkaringa hano twifuriza abantu mwese mukurikiye Kigali Voice TV kumererwa neza tubahaye ikaze mu kiganiro cyo ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 muri 2024 umwaka usigaje amezi abiri marisha umwaka usigaje amezi abiri njye nsigaje iminsi ibarirwa ku mutwe w'intoki kugira itageza ku mutwe w'intoki kugira ngo nizihize yubire ahubwo ngo ni nk'icyiyoni oya ego kimwe cya kabiri cy'imyaka hafi ijana uzi ko ukuze bro wari uzi ko ndi mugenzi wawe ni cya kabiri cy'imyaka ijana rwose ibi ngibyo bayita yubire kuko niyo mpamvu uvuze yubire ndabizi hari abantu bakunda kuva gushaka ngo kuzatungura abantu navuze ko iminsi itagera ku ntuza ku mitwe y'intoki ntabwo intoki zabangiye byaba biri hafi aho urajijisha kweeshanu sintoki intoki ni icumi zarangira iminsi isigaye ntabwo zarangira ntizarangira ntizanageraho yewe n'urutoki rumwe n'ikiganza kimwe byaba biri hafi aho ngaho ariko ibyo biranoroshye turikoza ku mbuga nkoranyambaga zawe turahita tumenya ibyo ari byo ibyo nshyiraho se hari ubwo biba ari byo kiriya mbere z'ukwa mbere biriya ndabibeshya ok so nguhaye ikaze rero marisha nguhaye ikaze muri iki kiganiro cy'uyu munsi ikiganiro kiza kubamo amakuru menshi n'ubusesenguzi bwinshi hari ahantu narayinkumvishe hari ahantu mvishe umwarimu rwakotanye niko babyita heheza kwa godifada n'iki n'iki ntabwo wibuka ibyabereye iriya sipesi twari turiho wanyumvise se gute ari sipesi isanzwe aho ngaho gusa ariko sipesi zimara amasaha menshi ntabwo nkunda kujya kuri sipesi ku buryo amasaha menshi umuntu ari mu kiganiro wapi ariko numva kuri gutanga amakuru meza amakuru meza harimo akantu kamwe ubundi niyo kubyitora utoza w'umugani zimara amasaha menshi yose ntiwayebara ubimbwira ibyo mwavugagaho akantu kamwe wavuze ngo harimo venituruwa ngo faridese yayitsinze icy'umutwe ubwo yayitwaraga abawazarenda niba gutyo wabivuze ubwo nicyo watoyemo ni icyo ngicyo ubundi abantu nk'abo babita inkebebe ariko ntukanuke turi mu kiganiro undi ntukadusoje rero se ubungubu unavuze ibintu byinshi wumva mu kintu kimwe cy'ubukebebe none se ko wavuze ko ari amasaha atandatu ubwo amasaha atandatu yose nayarangiza yose ibintu wagiye uvugamo nkubwiye nze kubwira n'aka kabiri se nze kubwira n'aka kabiri ngo banze umbwire ako kantu uracyagahagazeho baza rero bari ingenzi kuri Muventura mu buhe buryo yari kubashoboza iki cyane ko n'abakubajije hari bakubwiraga bati ko wazarindo zigendana ideoloji ariko nabasubije ko ideoloji itari kronike n'abari twaganiraga bafite ideoloji biterwa na ideoloji negative or positive not negative wazarindo zigendana negative ideoloji niba zifite negative ideoloji buri icyuma gitinya umugezi ugatinya amavuta amavuta agatinya umuriro noneho ni ukuvuga ngo ni ukuvuga ngo se M23 ntifite anti ideoloji reka nkubaze gute iyo hariho umuti iyo hariho uburyo bw'ikibazo kiriho mugishakira igisubizo na za misile zirazimyana urumva
ndashaka so no kuvuga ngo rero misile za ideology za FDC na FDL n'iki byose M23 nayo igomba kuzishakira izindi iron dome batubagize ideology nayo gatubagize izindi zikazizimye niko bigenda ntabwo bavuga ngo nafite ideology ntabwo izakira ariko babisa no kumushinja ko yivukanye Nanjye niho ndi gushaka umva ikibazo cyane ntabwo hari ubuhanga rero aho ngaho kujya uhinjire banza usubize kiro kibazo ari ikibazo ndi gukomeza gushugumba kukubaza kiza gutuma ibyo bintu tutanabitindaho nubwo twabitindaho tukaba twabitanze information zifatika habanje ikiburiya hagati ya ideology na wazarendo no kuba biswa abazarendo icyo babanje kugira si ideology ariko bari bafite ideology anti government no kugira ngo nabifate neza babanje barwanya leta bara wazanendo amatsinda y'abari Nairobi mu biganiro nk'abandi bari negative forces zirwanya leta bafite ideology abirwanya leta niba rero barigeze kugira ideology irwanya leta noneho bajya ideology irwanya leta bakayivamo bagahindagurika bajya kuri leta bavamo ideology bari barimo yo kwirwanya ni ikikwereka yuko ntabwo bari static ideology yabo iri dynamic Iyo dinamizime rero niyo M23 yanakoresha kubera ko wari wamaze kugaragaza ko wari mu mayimayi urwanya leta none ujya kwiyunga na leta urumva ko kuba uhindagurika ni ikerekana ko ideoloji idahamaho ahubwo ihinduka kandi buri wese yaguprofita buri wese yaguhindura kandi ntabwo nemera ko nubwo leta ifite amafaranga ariko nabivugaga yo guhindura abantu no kubishyura no kugira gute kurusha inyeshyamba ako sinemera yuko nazo bibaye ngo bazanayashora igikeneye cyose kugira ngo zibone zigiye ninga abo bantu so abantu bagaragaje ko bahinduka yego ibyo biratanga icyizere muri optimisme yuko niba bahinduka nawe uzabahindura edael batanahindutse yaba ari weakness yawe n'ibinyeshya maze mu venture zitahindura umuzani no mu venture baba bafite intege nke cyane zishoboka zose rero icyo nabivuye icyo nabivugiragaho kindi nuko biganjemo muri Kongo by'amoko birahaba ibyo by'abahutu n'abatutsi n'ikibiri Kongo biracyaba nuko urubyiruko rugize amatsinda y'abazarendo benshi urebye uko burasirazuba bwa Kongo igice kimwe cyangwa kirimo abazarendo kimeze ni imvukira zaho nibo bavukanye na bamwe batabaye batari impunzi cyangwa batavugiye mu buhungiro babaye mu ventro urabaza umuntu ukamubwira uti uriya muzarendo gutya turi yaranyigishaga yari pasteur yari buri kimwe cyose urumva rero ntabwo mbona yuko nyine leta yamenye ikintu cy'umubare iravuga uti n'ubundi abatuta bafasha nibo bakuyungana na M23 nibo bakora nibyo bakora reka tubafate mbere ku mafaranga bafite babashakira ikintu cy'ideoloji bakiba ku bitema FDL iraho ngaho bintu nk'ibyo ngibyo akoje nkanjye barisha ruhanga nabo n'umuntu wavuga wabwira ngo na FDL ntihinduka ntese bava mutobo bakaza ntibagira ahubwo ubugize wumva muri iriya space twakoze ukuntu abantu benshi bahagurukiye ikintu cyo kurwanya izi ngero dutanga ngo ibya Kongo sibe byo mu Rwanda tukageranya ngo liberation y'u Rwanda ngo niyo hariya ibintu wumva bitarimo n'ubuhanga bwinshi ndetse hari bariya bafite revolution made in Congo revolution ku isi ni imwe mu gihe namukuramo ibibafasha uzajya kumva umuntu yitwa umumawo aba mawo mawo warabumvise bo muri Kenya yego bitandukanye neza nabo kwa mawo zitanga hazagira un challenging icyo ngicyo yego ahubwo sudafite kata na ideology na n'imikorere nkiza bari revolutionary bagutanze ngushiremo nawe ibyo bishyashya wabogana he ntago bikunda bivuze ngo rero icyo mbivugiye no kubera iki twagiye baburaniyeho gatoya buriya kwanga kubihuza oya urahasimbuka buretse urahasimbuka twagiye tubonaho abantu barwanaga bahinduka urumva nge nari nkiri kuri hano icyenda kandi rukirangira mu Rwanda abantu bagiye irubona abantu bagiye bugesera muri igako urumva bakora umutwe w'ingabo ni myinshi itandukanye ariko iyo ugeze zimwe n'ubatoya 37 yari ivuye muri c'est 7 batalion yarivuye muri Nexfare urumva ariko bahita banavangwa n'abandi ibyo rero kuba ngo wabibwira umukongomani agahita azamura amajwi ngo ibyo iwanyu siko bigenda siwaburonga ntagaruka ibintu bigenda kandi umuntu uhakana yuko izi revolution zitari shene igihe nk'umusesenguzi muri geopolitiki ntabwo mbyemera ntabwo ushobora kumbwira ngo revolution yo muri Frelimo muri Mozambique
nta sana ifitanye na revolution yo mu Buganda kwa Museveni kandi Museveni na leta gisabwe nyuma barabaye muri Fererimo muri Mozambique ntabwo amwira ngo liberation yabaye mu Rwanda ngo uza kwitandukanya ni urumva namateka namateka yo muri NRM kandi to ntwari muri NRM abantu tubona abayobozi b'u Rwanda bambika imidari y'ubutwari muri NRM tukabona abayobozi mu Rwanda bakandika imitwa bakandika imidari ishimwe n'u Rwanda none se ushaka kumubwira ko bidahura gutyo bidahura gute even na M23 ivuga kuri iyi iramutse igize amahirwe yo kuzagira uburyo bwo gushyiraho ibigwi by'intwari zayo hari abanyarwanda bazazambara urumva nkuko nubundi nkuko nubundi bibaye bishobotse ababyigaho babonye ko bishoboka hatabura umuntu uwo muri Eastern Congo na ugaragara mu ntwari mu byo cyangwa ubundi z'u Rwanda kuko yagize uruhare muri liberation so liberation ni shene ntabwo uvuga ngo ntitukwiye kwitiranya ibintu ngo time ngo si zimwe ngo ibihe ngo ntabwo bisa ibihe ntabwo bisa amasaha ntagira amasaha 28 hari umunsi ugeze ugira amasaha 35 ariko nibaza uriya guhunga cyane niba ariko bagize giye kujya mu rukweto rwabo cyangwa kubahagarara mu kimbo kuko singe bivuze gutyo bwa bwena ntibikomoka ku kuvuga bati iyo rero tutangiye kuvuga ngo birasa n'ibyo mu Rwanda dukore nk'uko mu Rwanda byari bimeze niho bahera batwita re Rwanda bakaba wenda ari icyo kintu kituma bashaka ukuntu babidevia ariko wenda mu byukuri banabizi oya tujye dutandukanye ibintu muri iyo space nta nugeze avuga ngo bakore nko mu Rwanda ahubwo twatanga ingero zo mu Rwanda abantu bakabyitiranya no gusanisha ibintu kandi ntabwo wavuga ibintu udatanze ingero mu isesengura niyo mpamvu navuga ibintu by'intambara nkakubwira operation yakozwe mu Burusiya ni nka as a case study kugira ngo igufashe n'abarimo bagira ibyo bita materiel didactique ntabwo uzamwe ngo bonjour mureke bonjour utoma ngo mbi ngo mbyisaba abanyeshuri bari imbere yanjye uri imbere yanjye zikwitwa Mariana Mariana ariko ndimo gukoresha iki figurine ya bonjour mureke bonjour utoma kugira ngo yumve ibyo ndimo kumwigisha ntese abana banjye bose bazaba bitwa Thomas na ba Messi mugenze kuko abashize kunuze ntabwo byabari ntabwo bisa nta izo ni materiel didactique ariko abanyeshuri bo bari imbere yanjye nta nyeshyamba rero nka M23 twavuga ku rugamba zirwana urumva ngo urugamba rutangire kuri M23 gusa gutese turagushyiramo na LCD tugushyiramo imva na mubutu turamuzana buri kimwe cyose kuko ayo mateka simwe mwatangiye amateka nabwo M23 ariyo yatangiriye amateka even nkubwire n'ikindi kintu gishyashya M23 ntizigiriye ibishyaka yatangije urugamba rwo muri Stade Congo rwa revolution never yatangiriye ku ngamba abandi batangiye M23 gute se yatangiriye urugamba rwatangiye na FDL ya Rwanda Zere Kabila rurapfuba urumva rurageze ku butegetsi rurapfuba rwarapfubye kubera ko icyo abantu baharaniraga ni no gutanga imiti y'ikibazo kiri uyu munsi kubera ko abasore bagiye muri mu kurwanira Kabila abenshi twarabanye gutyo nk'uko bituma kubana bakubwira batari ko nubwo turi muri liberation hano mu Rwanda urumva ariko tuzataha iwacu nakubwiza ukuri bo baravuga ngo ni ubuhanuzi bwa madamu bwa mama Mariam w'igitarama uri we mushubate urumva ase mama Mariam aracyabaho ariko ntago akibaho se abakibaho ntabwo yabakibaho uko nkeka yari mukuru n'ubundi nyine hari umuntu w'umurenge bitaga mama Mariam wavugaga ibizaba mu karere k'ibiyaga bigari akitsitsa kuri Congo n'ibihugu ariko akabwira abantu ko ari bazageza ngo bakabohorwa bakagira gute bagatekana akaga abarimo bakakarangira wabaza umuntu utese nyine kuko urumva washobora kwita umuntu muri Zayirwa yego akitaba urumva ibyo ntakiko byari biciye akakubwira ngo muri kumwe ku burinzi muri kumwe muganira akubwira ngo tuzataha ese muzataha ko muri wo tugira ngo muri wanyu muri kurinda ahantu hatari wanyu muri ngo mama Mariam yarambwiye bivuze ngo hari ibisubizo bya mama Mariam Laura Désiré Kabila atasubije kuko yese yifatanya na FDL na X-File n'abandi bose na bazari Désiré z'iki gihe ubwo ko Kabila atengushye zimwe mu ngingo z'ingenzi zari zigize urugamba ubu rero yararusize niho uheruka yararusize ariko usanga natangiriye hafi wenda urumva nubwo ari kera cyane nabwo hanyuma LCD zizaho zombi iyo metamorphose se wayihakana ushingiye kuki nubwo wakubita wateka ibere gashya ntabwo mu Ventura yo mwanzirishi urumva ntabwo ariyo umutangizi
wa urugamba barimo sure no rugamba wakwita urwabo ariko kandi rw'abandi icyo gihe nta nubwo nibagira uburyo bwo kuzabigeraho bazanibagirwa ngo birengagize intwari zababanjirije zigatema ibihuru urumva zigacinzira n'ubwo barimo kurwanira mu munsi igoye urumva ariko nabandi baragowe no kuvuga iki no kuvuga ngo icyo mbivugiye aho ngaho nuko icyo kintu cya uniqueness ya M23 sure kuba ibyo yabirwana mu munsi hari gi uwumva ari igiye muganira nabo nabamwe nabamwe bafite ikintu kimeze nka accent urumva iyo kugira urugamba urwabo gusa ntago bikunda n'urugamba munsi tsugwa general makenga gusa ko hera n'abandi ba general barutangiye noneho wasanga tena uzana rusoza ruzasuzwa n'abandi ko urugamba rushaka kumara igihe kirekire cyane none se ubundi tugaruke ku ntama yacu gato tutayitandukira cyane wumvishe bakubwira yuko bo babona umusaruro wo bawazarendo nubwo bwose babacitse byibuze babona hari icyo wazarendo yari kuvuga nyine bo muri commentaire batanditse cyangwa mu cyo bo ba feedback bo bumbana ariko twari ku space ya abantu benshi nabo nari muvugana mu vento nyine ndavuga ibitekerezo byabo ngabo nanye nibo nkiriho Marisha mu bitekerezo byabo ubona bumva ko gukorana n'abawazarendo ari ibintu byari kugira ubumaro oya umuturage wa muzarendo mbere yari iki no mu M23 uyu munsi ntabwo yari we mu myaka wenda ingahishize umuntu abicyo ari cyo akigezemo ariko hari akantu uri umuntu abacyo ari cyo bariya ni resources zimene urumva wahindura bitewe na ideolojo bahaye bakabiki cyangwa akabakiriye ntabwo rero ntabwo yifashe resources zimene uyita izina ni muzarenda kiri kuri guverinoma ariko no mu M23 ageze muri M23 njye gukoresha ntabwo muzarenda ari ubwoko njye gukoresha ikigereranyo kujya ubyumve neza ibyo ndi kuvuga ariko shaka dara iyo upfuje ikibazo dushobora kuyobya abantu batwumva iyo uvuze ngo gukora n'abazarendo yavutse ari umuzarendo uwamuhinduye umuzarendo nawe uzamuhindura ikindi abicyuri wowe kuko ntabwo ariko njye nawe twabanje kwibaza ngo habanje iki yabanje kuba umuzarendo cyangwa yabanje kugira ideolo ni umuntu usanzwe no njye si mpamya ko umuntu usanzwe gutyo gusa ni umuntu ufite ideoloji runaka afite imyumvire runaka afite ukuntu ateye afite uburyo yumva ko atabana na kanaka ibyo birashoboka none se ku buryo bitakira ariko urumva ko atari umuntu usanzwe nyine ni umuntu ugiye kuvurwa nyine ariko icyo nkubwira ni umuntu icyo kintu cyane ndabyemera kimwe n'uko no mu M23 nawe leta yamwigarurira yego none se ni ukuvuga ko nawe atari umuntu usanzwe nawe ni umuntu usanzwe niba ari umuntu usanzwe n'umuzarendo ni umuntu usanzwe wahinduka bitewe n'umuhinduye none njye niho nashaka kujya wumve kuko abantu bari bari muri iyo space ntabwo ndahangaha ngo mbice ku ruhande ni aba pro M23 oya ntabwo ariko twavuga abo mwavuga ko ari ku kibazo cyo kureba ku mage mvuze abantu ntabwo nari najya ku kibazo reka tujyane sibyo so nk'aba pro ntabwo ari aba pro M23 cyangwa kuko nta no mu contre M23 uvuze pro hari aba contre se wumvishemo ahubwo nyine icyo gihe ntabwo wamenya imaje imwe udafite zomigo zicalenjing ariko hari abakontre wumvishe nuze nyine mu kontre kugira ngo ndi guhana abapro mwiki nawe wari umupro mwaganira nk'abapro ntabwo bishoboka wari iki wari umusesenguzi wahuye n'abapro ntabwo umusesenguzi oya wahuye n'abapro ntabwo ari abapro tuba tubwira isi yose hari n'umuntu utagize icyo abyitayeho ariko utegereye ukeneye kubyumva ukeneye kumenya uko bimeze ntabwo mu biganiro nka biruzamo ngo pro ngo n'ikindi bintu nk'ibyo ngibyo numvaga bose nta n'umwe avuze nabi M23 nta n'ushinzwe kuvuga na M23 reka M23 yivuze nabi ndetse wajya kuvuga M23 n'abundi ushaka wiki none se cyangwa kwivuga neza kubera iki ubundi w'inkupa ubundi n'ujya ku rugero nshaka gutanga rwe ariko nawe ukusura ibintu by'abapro abapro se n'ibiki bose njyewe n'ingewe bagezeho cyangwa n'ubwa mbere wumvishe iyo mvugo none se nta bafana babaho nta bantu babaho bafana ese M23 ko atari ikipe abafana baba ari ab'amakipe gusa oya shadara abantu basangira ibitekerezo uko umuntu abyumva yego ntabwo rero bivuze yuko uri umupro cyangwa uri umukontre reka manze nisobanure kugira ngo ukomeze ku kibazo cyanjye icyo uri kuzana ndacyumva ku rugero runahagije ko atari byo ko twahita dufata ngo tuvuge bari ku ruhande runo si byo ariko nanone ndanazi neza yuko hari abantu bavuga bati njyewe koze M23 ndayumva numva rero koze leta itakabaye ivuga ko itumva abo rero nibo ndi kuvuga nibwo nakoresheje iyo terime ngo ni abapro ni iki ariko nabumva koze yayo si byo nanone nibo ndi kukubaza
mu bitekerezo byabo ko wabumvishe cyane ko hari nibindi wabwiye wanatunguwe no gusanga bafite bavuga bati wenda ibintu byo kugereranya izo ntambara za revolution ukavuga uti wumvaga batabishaka ariko hari izindi ari imyumvire wabumvanye imyumvire wabumvanye wumvishe kucyubuwazare kutumubazare ndo kujya kuba baragiye muri muventuru batabigereranya no gufata mu mato ugashiramo wenda nk'isaso kumande baragiye muri muventuru abawazarendo iyo baza kuba muri muventuru wumvishe uburyo babigereranya bitari ku rwego wenda nk'urwo nk'urwo bwe ko bavuga ngo mu mata hagiye bisaza bidahura general kabarebe njya mukurikira ku ngo ahura nyambaga nawe kandi ibyo ngiye kuvuga waracyumvise niba utacyumvise gusa ugikure muri iki kiganiro avuga ko aho perezida Kagame agarukiye ku rugamba aziye ku rugamba hamwe n'unyamo rwo gakaje Jose akora abatutsi politike y'ubumwe n'ubwiyunge mu ngabo nabo nk'abakomanda batayumvaga ndamubeshyeze oya atahubwo twebwe tuza kubona gutya yabitanze urugero kuri retired major general Murasira ati aramufata amushyira mu ngabo ati nyuma umuntu aramubaza ati bite ati giye ndi gutya ati ntabwo ukiri uwo nguwo ati waje mu ngabo nshya urumva so none se ndakubwira ngo muri 23 niba tuvuge uri n'umuntu uba muri politike yayo harimo abatumva umumaro w'umuzarendo wabaze gukira indwara akaza kwiyunga nabo ntabwo byikora wabumvisha abo bari ntabwo byikora ndavuga ntibabura yego urumva ariko ntabwo bari presentinga M23 yose erega urumva ibyo byose bigira inzira binyuramo turimo kujyana so kutabyumva ntabwo mbigiraho ikibazo umuntu ntabwo abyumva nkararasanaga none uduhuje gutumuzanye gutegugize gute uduhuje gute gihe cyo gihe nanabyumva rero kuba umuntu hari umuntu utabyumva afite uburenganzira bwo kutabyumva ariko niba atabyumva yabyumvishwa sibyo hanyuma yaba atashaka kubyumva akerekana indi nzira we andi mahitamo amazima nta yandi rero n'ubundi hari ikintu abantu mbona mu bujyanama umuntu yagirana akwiye gushimangira noneho biri adamant categorically M23 nubwo yagira imbaraga nk'iza Rusiya ujya Amerika igomba kubana neza n'ayo matsinda urumva twe twita ngo ni wazarendo kuko ntabwo izamera nk'abayisraheli umunyamabona badashaka gukorana n'abagazawe nayizere nta mahitamo izakora kuko gazi imaze gupfusha abaturage ibihumbi 43 ibindi ijana bigakomereka kuri 3 million ntabwo isaha izazica ngo isi bikunde itegetswe kuzabana nabo bubi na bwiza bibaye byiza byaba bwiza byaba bibi bikaba bubi bivuze ngo n'ubundi iyo uvuze uti bariya abantu Tshisekedi yajyanye byari kuba byiza iyo baza gukoreshwa na M23 nibyo bigize ikintu cyiza cyane iyo iza iba manipira mbere ya Tshisekedi yego navuze ko yirusha amafaranga abarusha amafaranga n'ibindi wajyamo na FDL hariya ibyo byo wabyumva nkavuga ngo rero ikigize cyiza nuko iyi ibyo biza gukunda mbere bya bikoye gukuye mu gogoro wo kujya kubapakururamo bya bindi bashyizwemo bakabana abaturage beza batagutwaye imbaraga zo guhindura none se ngirango izi politike z'umwe n'ubwiyunge nizo nubwo ikibazo atari amafaranga kenshi ku bihugu ariko bitwara imbaraga nyinshi ubusa iyo uzi ko kiriya kigo cya muto ubona kuriya ubusanzwe ari nk'ikigo cy'agahinda ni ikigo cy'agahinda ku ruhande rumwe ni ikigo cy'ibyishimo ku gihugu kubera iki ni nka hopitale urumva hakora hopitale itanga akazi ni akazi katanzwe n'abashyizeho politiki mbi y'amacakubiri yatumye FDL ibaho hakora igihugu gihanganye nabyo buriya bije ikigendaho yakagombye irinde yubaka n'amashuri nakorera n'imihanda nagira gute iyo biza gushoboka rero rejime Habyarimana ntibeho n'izindi zayibanjije ngo zigishe amacakubiri ahari butobo wenda bari international kaminuza whatever you want bikabera iyi ntuza bivuze ngo rero n'abantu barwara b'abarevolisiyoneri bitarinze no kuvugana amareshari muri tageti zabo baba bakwiye gutekereza ngo none n'uri yaza w'umuzarendo leta ikamuntwara niho njya nkubwira ngo mu kurwana M23 ivuga ngo ntishaka gukonkara ingano hanini ariko imenye ko niba idashaka gukonkara ingano hanini mu buryo bwihuse abahari barimo gushyirwamo ibiki kandi bizayivu n'ibibakuramo cyangwa bizanayivu bayirasaho bayitwara ubuzima ubusa abasirikare bamaze kwishwa n'abazarendo uzi bangana iki ku isasu ryavuye ku muzarendo uzi rimaze guhitana ingabo z'M23 zingana gute
iyo biza kujya muri target yabo mbere bikaba mu byukuri mu buryo bw'amateka ntibashoboye kwiyubaka muri ubwo buryo urumva ntabwo movement ufite kandi bifite n'imbaraga zisumbuye kubera ko muri cya kiganiro cy'uriya space nuko aho twahere utahumvise natanze urugero rwa hantu muri conference souveraine muri mu nama ruko komikisha sa 90 higeze kuba igihe cyo kwirukanwa kwirukana abatutsi miliyoni nama kandi basa nabagambanye nabagambanye n'abahutu n'andi moko abita abanyarwanda ariko aho tutamaze gusohoka abandi basigaye batise kuma mutasohotse kandi kandi ari bene wanyu ko twabonaga mu bazamura intoki ntirange mu bakurikira ayiwe ko kuvuga ngo cyane atatse kubizanira rya no kuvuga ngo ugize amahirwe kuko birashoboka urumva umuvandimwe nubwo mutahuza ibitekerezo nubwo mutahuza buri kimwe cyose ibyo byo muri kongo kibana amoko sibyo ariko n'umuvandimwe wawe nikuvuga niravuze n'ibyo navuze dutangira cyo kiganiro mwavomye hamwe nubwo kwa Ezekiel undakaba gukora kwa Shadrack mwiganye primere mukina kabumba none igihugu cyanyu mumaze gukura mwavomye ivomo rimwe mujyana ku kibumbiro kimwe nka none ntago mukivuga rumwe ahubwo murarasana Tshisekedi ntabwo nabikoresheje ariko kubera gukunda wa Zarendo cyangwa FDL cyangwa n'iki byose byatazagira ukubeshya muri politiki n'arukundo rubamo ahubwo yabikoze kugira ngo adividinge abone populism ndi kare mu ntambara kare igitangaza ndetse n'ikimenyemenya birisha avuga ko yigarure imitwe myinshi ya murwanyaga kubera ngo politiki we yita kare nzima ikamugarukirwa n'ibyo zabigira igitsindo kare mu mutegetsi waza kigarurira Bazarendo benshi urumva nyamara ahubwo ni ku ntego kuvuga ko kubera yuko azi kuri ku rugero rwa yanama ya Kinshasa nuko azi yuko uwo yise umuhutu uwo muri kivuzombe reka tubivuge muri iryo zina iyo afatikanyije mu kiganza n'umututsi uko batsinze rwa rugamba rw'ikinshasa muri yanama rukokoma niko batsinda umuntu wese wabitambika bene raison pour laquelle umuntu wese urwana hariya muri Congo utazashyira hamwe abantu basangiye ikibazo ngo bavudukane leta bari kumwe ubwo rugamba zarutsindwa kandi nta kintu ntabwo bizakunda nta game venture atsinda urugamba yonyine itari kumwe na ya miryango abazarendo bakomokamo nubwo yafata igihugu nubwo yafata ikindi hakiza asaba kubategeka urumva ntago izazana amazi ngo nabibima amazi none gute niba nta kwima amazi simpuma amashanyarazi kuki tutabishaka ngo tubidigging amo twese cyarimo ahubwo sangura uracukurira hirya kandi nge nkugombe bine buse nta buse miryango y'abazarendo muri kiwanja umuhungu wabo yararumbye yaragiye turimo kujyana ntago se mu 23 muri ndi umutekano kandi arimo kwirasaho iyo bishoboka bikaba byiza ikiruta ikindi suko yagombye kuba nawe ari mu barinzi iyo famiye ye n'ibyayo byuvuga yabyumvishe leta Kinshasa ya papuye M23 umutwe w'abazarendo ubundi bari kuvamo abarwanyi beza bavuga n'ikinyarwanda bamwe muri bo urumva nabo bajya bahigwa iyo bageza aho babita baswahilophone sibyo n'ikimenyemenye mu kigiye kiganiro nabwiye abantu ko buriya M23 ndiyo giyewe ndumu strategie wayo nafata ahantu hose hari gutaka bubarizwa abavuga ikinyarwanda uzi ikintu n'abamparanira kwaba ari ukugira ngo n'uwibeshya akajya mu Bazarendo uko ngenda mbigiza kure bazisanga hari abatakisanga ku butaka bakuriyeho bavukiyeho nibagera ahandi babirukane bati ntabwo tubazi mwebwe namwe muvuga ikinyarwanda habe n'abanyu musubireyo niyo mpamvu kurwana gukonkaringa ubutaka ntabwo biburamo iyo ufasha ahantu ubufasha imitima ihari yego urumva abagucitse bakabirogereta abari kugucika bakaba bawe ariko hakana abandi bagucitse bagasigara bari giriti ngavuga bati nkuko ndumuzana no mvuka ikicanga nkaba nari hayo byo kurwanya mu 23 manje yafite umuryango nzasubira yo gutagasigara rwana no mutima gusa ukuntu yagaruka maze wowe urumubwira ngo ntago bakiranye aho ragira gute umuntu se utakira kandi abona ari magana mu nzira igane wabo iwabo bakiri bacyororeye bagitunze yasize umugore cyangwa yasize inzu igeze muri rento ninde si uwo nguwo ntasagire ukubeshya muve tuzabeshya ibindi iyo urwanda urakonkaringa hano